Mbega inzoga, mbega inzoga, mbega inzoga! Ya kabisa rwose, iyi ni inzoga pe. Ariko rero ibi bintu ndimo ntabwo ari byo pe, ntabwo ari byo kabisa. Ibishyimbo byo mu rugo ndabimaze, barasarura utugori bakubita ku bitugu. Happy pe, ibi bintu ni ukugira akabivamo. Ariko rero iyi nzoga iraryoshye, yabawe, iraryoshye bimwe bitabaho. Se koko ko ndeba karimo gashiramo? Wa nzoga we, sinzi ko uzatuma nzana umugeni pe. Muraho? Amakuru. Amakuru ni meza, yawe se? Hehehe. Nanjye yanjye ni meza. Ni meza. Ni kabisa. Ntabwo wagira amakuru meza udafite kuri iyi nzoga. Ntabwo bishoboka. Nyamara ndi kubona ubayeho neza muri iyi minsi. Ariko se ko ndeba amaso atari aya ngaya? Amaso ntabwo ari aya ngaya mfite. Oya, nshatse kuvuga ko atari ubwo bwa mbere ndi kubona nkubonye. Ntuzi hehe? Nta hantu, njye nta hantu nkuzi rwose. Yenda sinzi niba hari ahantu nzi, ariko njye nta hantu nkuzi pe. Reba neza, nta hantu tuziranye? Reka reka, nta. Ariko koko se? Ariko ubwo uzi inyota mfite? Nta hantu nkuzi wa mugabo we. Reka reka, njye nta hantu nkuzi. Ariko se? Ndi kubona nkuzi. Heza harya bakwita desha, wongera usuhuze. Ariko uzi ko harya ni weho bita Nzahabu. Nzahava. Yitwa Nzahabu. Wakinduwe nanjye ni barihuta. Arihuta. Barihuta neza neza. Akura nihuta. Ni ukuri rwose uranihuta. Ngayo ngubu. Ariko nkamwe mubyukira ku kabaye muba mwumva mwabuze ibyo mukora. Ubu ntabwo mwakabaye muri iwanyu muri gufasha ababyeyi cyangwa mwagiye gushaka amafaranga. Reka da, none se ibyo birakwiye? Oya, ntabwo byakabaye byiza ko mwicara aha ngaha mufite imbaraga. Ni mwebwe ahazaza hanyu hari mu biganza byanyu. Ntabwo mwakabaye icupa ari ryo ritunze ubuzima bwanyu. Mwakagiye gushaka amafaranga mukubaka igihugu, mukubaka ahazaza hanyu ndetse n'umuryango wanyu. Ubu se umuryango wanyu uzabeshwaho n'iki kandi muhora mwinywera icupa? Muri urubyiruko, nimureke kurya cyangwa kunywera ibyo mutakoreye, mutaruhuye. Baye nigendeye. Wakibonye ahantu gisize igare? Reba nawe. Koko ni ntaho ntuye. Cyane aho ntuye. Ariko se ubundi wagenda, ubundi tukajya tugatsinda. Twagiye. Mwaramutse bazitunga. Mwaramutse. Amahoro? Amahoro kuri twese. Si ibyo mwuriye hanze na hano kweri? Usanga urubyiruko rw'iki gihe ntirushaka gukora, rurashaka kurya ibyo rutakoreye kweri. Sinzi rero, birahangayikishije rwose. Sinzi ikintu umuntu yakora hano yanjye. Fotora kano karangamuntu. Zana wakira muri iyo serivisi. Sinzi ikintu twakora rwose kugira ngo rw'iki gihe rubeho rwose rufite imikorere. Dukwiye guhagurukira kubaganiriza no kubahugura no kubigisha ikintu bakora Ni rwose. ukubagira inama nabo bakikura mu biyobyabwenge. Ko umwana udahanwe ntabwo akura abashe gutera imbere ubuzima yifuza. Iyo yazamukiye mu biyobyabwenge, usanga ari byo aguma akagenderamo. Birababaje rwose. Kubahugura. Bangira vuba ngende nasanga n'akagare kanjye bagatwaye. Aha kugira ngo bijya bitinda, ni nko kurasa umwambi. Sabazi umwana turi kumwe kabisa. Amaye nka data. Uzi ko igare ryanjye baritwaye ba bahungu nakubwiraga. Bararitwaye do bansigiye rwa rucupa rwo. Uretse ndaje nkwereke. Niza rya kote ryawe mwana. Niza rya kote ryawe ndebe. Akira, akira, wirukanka rero. Ndebe ko hari aho najya kubatangirira. Ubu ndabizi ntabwo bararenga hano haraguru. Nyaruka, nyaruka. Ibyo nakubwiraga. Nyaruka, nanjye reka mbe nsigaye mu kazi kira abakiriya. Mwana yanjye. Bararijyanye koko. Sha, bararitwaye pe. Ariko icyo nzi cyo ntabwo barenze hano haruguru. Sha, ndababona. Umva se, buretse gatoya, reka turigurishe uriya mugabo. Uriya mugabo se yarigura buriya? Ariko uzi ko ari byo. Eh, Reka turimuhe. Umva se bose. Ah, nibyo koko kabisa, reka ngende ayo bamamo yose ndayakira. Amafaranga ni menshi muri aka kanari kuri twatsindiye. Ariko se wa mugabo we, yewe yewe! Yego, ndakumva. Hano ufite akagare kari ku isoko. Aka kagare kanjye kari ku isoko, uramuma angahe? Angahe se ahubwo? Uwayuma yose nta kibazo. Kambe nkuyeho umufuka wanjye, ntacyo. Ah, ba ahubwo se ngubu wari uzi ko uri bucike sha. Wari uzi ko uri bucike. Ariko se wa mugabo we, Urabona iri gare atari iryanjye. maze si igare Iri nkugurisha? gare hasi sha. Maze si igare Iri nkugurisha? gare ntabwo ubona ko ari iryanjye. Maze si igare nkugurisha? Va hano, va hano. Wari uzi ko uri bucike sha. Ariko se wa mugabo, uri mu biki wa mugabo? Wari uzi ko uri Ariko bucike. wa mugabo, Waje ngukore bya mfura mbi. ariko se uri mu biki wa mugabo? Jyamo, Wagabanyije jyamo hano rwose. wowe. Waretse tukumvikana. Jyamo. Waretse tukumvikana koko. Ariko jyamo. Ni ukuri basi basi, turumvikana wa mugabo, turumvikana. Kumvikana Turumvikana wa ibiki? mugabo. Kumvikana iki n'ingegera. Urajyamo. Wa mugabo, turumvikana. Jyamo, jyamo, jyamo. Waretse tukumvikana nkaguha Ariko kumvikana, n'amafaranga. njyewe numvikana n'ibisambo kubera iki? Ndaguha amafaranga wa Igare mugabo. ryanjye. Ndaguha amafaranga rwose. Ariko ejo bundi twahuriye ku kabari sha. Wa mugabo we koko, waretse kandi ndatera induru wa mugabo. Gushyiramo ariko. Ibyo ni ibiki? Reka reka, ntabwo washyiramo. Ariko se ari gusura umugabo ari mu biti? Ujyamo sha. Wa mugabo, uri mu biti? Urawujyamo sha. Kandi baragufunga. Urawujyamo sha. Kandi baragufunga. Ah! Kandi baragufunga wa mugabo.